Ndi Papa Sava. Bamwe ngo ndi umusaro. Ndi Papa Sava. Ah. None se gute? Oya, nani? Komeza ariko. Wowe urimo urabikora neza. Nari mubajije ngo umuryango we ni uwo. Wowe nta kibazo, wowe niwe wari guseka ahubwo. Wowe wari Umbabarire ubivuge hariya buntu. Bivuge nyine umwongorere, ariko warubyumva. Warya umuryango wawe ni uwuhe? Ubu wongere ni hepfo cyangwa ni ruguru? Ubaza n'umukwe. Uti n'umukwe wacu, umuhungu wacu. Uhita umubaza. Ibivuga ko byarabifata biraza. Uko wari ubikoze wowe ni sawa. Wowe uhita ugira namara kubaza iby'umuhungu, namara kubaza umukwe twagiye. Kimwe na so ubabyara. Aba bana batatu rero ni abakobwa babiri n'umuhungu umwe. Uravuze ngo umugabo ni epimake, kiriya ngo unyibukije epimake. Yarapfuye. Ndagusekeye, nawe urasetse. Oya, ntabwo ibitwenge byo kwihangana biba byanze. Ibitwenge birateye guseka bigomba kuba muri ruri. Seko muzi ko bamusetsa abandi. Muramureka akarira ukwe, ariko tugakomeza. Oya, barabizi ni uku. Still running. Baduhaye, reka dukomeze. Speak up. Yes. Speak up and action. Iyo ni Imana yari iteze amatwi abantu. Oya, ntabwo utangira wasinze. Zose uzimereye uracyafite akabara. Ninjira neza. Ni ukuvuga uraza Ujya gutya. Uraza uri umushyitsi, ubu utambuke wicare, sibyo? Noneho turaguha akanya, turaguha akanya. Naho nari ngiye. Action. Aleluya. Umuryango akaba Ikintu gifatanye kino cyatwica ndamazi arimo neza, ariko None se ko nawe useka? Guseka bya nyabyo, ariko oya, oya. Still running. Aho nyine iby'umuryango, umuryango wa Wa uwibagirwa umubaza. Ugahita umubaza wikaruma kuri and action. Madede, Madede. Manu. Neza, baracyabaho pe. Baracyabaho, imfura ziracyariho. Ari hehe Madede? Madede ari hehe? Ngarurira 1000 cyanjye. None se? Wowe uri gucuruza, nguhaye 800, ngarura 1000. Mpereza hano. Tuguyemo, twari tuje kwiyadabuta. Twari tuje kwifotoza. Oya nyine, barasukira mwabarezi. Ngaho nimusubire inyuma rero. Yavugishije 7 wakaga muzehe. Haze kandi Madederi gusa. Nihuse rero, kugira ngo mbabwire muri make umwirondoro wa nyakwigendera muri aka kanya. Va mu nzira we wamureze. Ni umwana uturutse hepfo hariya, ntabwo ari hano. We nimugaruke. Utagaruka. Ubaye umurezi kano kanya. Pick up and action. Weekend ishize mwatsi indirimbo sinabasha kuziririmba kuko amasaha yari yangendanye, imvura yaguye. Barimo aramvugisha. Ni ubwa mbere iyi show ibaye. Ni ubwa mbere iyi show ibaye. Ni ubwa mbere kandi hano hahora karaoke. Wowe bakuzanye uri mushya. Abakiriya banjye ahantu nakoreye bwa mbere. Hari abantu nagiye mideli mbona muri mwebwe bari baje. Ni ubwa mbere ibaye. Abaje muri mwebwe bigeze kunsanga none nakoreye. Garuke. Yeah. Muri mwebwe ndabona abaho nigeze guha show ushize ahantu nakoreye. Uyu munsi N'uwo bataragera. Tumwemeretse. Uyu mwana mubona ni umwana wanjye ku giti cyanjye, urumva ibintu niwe waduteranyirije hano. Muva muze subiramo hariya, uragenda ujya impande y'uriya muhungu, urahabona? Kuko ufite ikirori si uyu. Urabona hariya ino nzira impande yawe. Gutya gutya. Aho ubonye kandi wowe uravuga umwana wakoresheje ibirori nawe ari umwana, reba uze kumureba kuko waracyari mu nzu wagiye sikini irangiye. Icyo nicyo. Cut. Kandi ngo ubu ukiri mu nzira ijya mu ijuru.